Mwe tetretere abanyamuryango ba Ferwafa ariko nabandi bafatanya bikorwa ndetse na media muvuga ko iterambere ry'umupira ritabaho abantu badakina. Buno no ikiciro cya gatatu aje kwa gatandatu. Je vous invite tous yarutana media ko ejo nabandi bafatanya bikorwa. Ejo twaba turi kumwe kuri stade Kamena. Nyoje tuzatangiza ikiciro cya gatatu saa 9. Twahamagariye abantu benshi kwiyandikisha baraza yandikisha abantu basaga 80 ariko tuza gusanga 50 au départ ari bafite ibyangombwa ku buzima gatozi n'izindi requirements zasabwa na club licensing abo ngabo ni bo tugiye gukorana nabo ariko cyane cyane hibandwa ku bana hari ntuza amabwiriza yateguwe izaba ari pilote zamara amezi atatu nanone bizadufasha ko nk'aho mu kiciro cya kabiri bakinaga bikarangiraho ese abatsinzwe cyangwa babonye imyanya yo hasi biragera gute ntaho babonekiraga ariko ngo dufite icyiciro cya gatatu uvuga ngo amakipe abiri azajya amanuka mu cyiciro cya kabiri azagihita ajya mu cyiciro cya gatatu iyo hari n'abatarakinnye muri deuxième division umwaka iyi saison turangije amakipe agera ku 8 d'office ahita amanuka mu cyiciro cya gatatu usibye ko hazabaho iyo mikino preliminaire hanyuma byarangira noneho abo ngabo bakazajya bakwinjiramo ko n'ubundi bo bafite abana bakadara umunsi ku wundi ni igikorwa cyiza twizera ko nacyo kiraza kuzana improvements mu kwihutisha iterambere ry'umupira w'amaguru ibindi n'ibikorwa tuba turimo n'ubundi ubijyanye na development ubu ngubu turi gukora n'amakipe ya premier division nuko cette fois-ci none hagiye gutangira za junior hajya fata ibyemezo ariko gutangira bikanga iyi sezo turifuza ko niba champion itangiye tuvuge DTSR gakina na Musanze saa 9 wenda saa 7 ikipe ya junior igomba kuba yakinnye hanyuma yarangiza abantu bakareba abana bakanareba na za tala uko zizamuka abakuru noneho bakaza gukina nimugoroba saa 9 ariko abana baje gukina